Aha ni mu mudugudu wa Kumunyinya mu murenge wa Cyabakamye mu karere ka Nyanza. Aho umusaza witwa Ngeze Samuel avuga ko ngo nyuma yaha amariye igihe kirekire afunzwe. Yaje gufungurwa maze asanga ubutaka bwe bwose bwari barujweho nabo bavukana. Maze ngo igihe cyo gufotoza ubutaka hashakwa ibyangombwa ngaba bafitanye isano nawe ngo bafotoze ubutaka bwe bwose maze ngo bisabira n'ibyangombwa bibanditseho. Uyu musaza kuru bavuga ko ngo abayeho na butaka nabo mwagira. Ibyo avuga yuko ngo azaba umutwaro kuri leta kandi ngo bitari bikwiye yahawe na seshumbusho umuharuro w'umugenderano wakuburwaga na mukuru we Shamihirwa Ndereye nange ngeze ndagukubura kuva na bafotora nta cyangombwa ngira barakoza muri sisiteme hakaza ndi singibi biteye ni ukugira ngo nk'umuvugizi nuko narenganurwa mu byo narazwe yewe nta munani ngira nararazwe harahanjye mama yapfuye ahakorera data ahakorera kagegera mukuru wanjye ntiyakoreye kamonye mukuru wanjye ntiyakoreye uyu ni umuharu wa data ntazabyagiraga n'umugenderano wenyine kamonye harari we mukuru ari nawe mutwara w'imiryango ari nawe mutwara w'imiryango kamonye hakurikiraho murumu nawe kagegera hakurikiraho You call it? Hey, Mumara was a mover, long guy. Who got say a mugger? Do Muelas was on bush at Timus and Senior Yakuka about Congo. But I'm coming. Maha, we mean in Hamunan in Jira General Ngaho ni uyu musaza yabwiye Beaten TV ko ngo yagerageje kwitabaza inzego zitandukanye zirimo n'ubuyobozi bw'akarere ka Nyanza ariko ngo nibwagira icyo bumufasha asaba ubuyobozi ngo kuba bwamufasha maze ngo agasubirana uburenganzira ku butaka bwe narindi kuko nafunguwe 2008 barafotoye niba ari 2008 cyangwa 9 sinigeze nza gufotoza barafotoye kuko mu majeto nabonye abana biwanje bagize nange ikigoma narafotoje bigomba kuba ari 2009 2008 nari mu makimbire ahandi hafotoje Shamihirwa Ndereye none wahandi ahandi wa murima wagurishijwe n'umuhungu wanjye mari twamaze impaka nashumbusha umuhungu wanjye ndi muri gereza papuro n'umuhagari ushinganisha ibyanjye kuko ndi muri niyitwaze yuko ndi muri gereza bukazagabanywa abana barindwi bamushaka gusa nukubona icyangombwa cy'ubutaka bw'inyabinyinga Once urukiko rurahari cyo mbatuma cy'ubuvugizi abo bantu bafotoje barengere bagafotoza hatarahabo bagaragaza icyangombwa kandi babaze ngo kuki uyu nshimye umuremyi muhisha muri sisiteme izina rye risohoka hakaburi rya kabiri umurenge n'abandi bose bazahigerera ubwo Beaten TV yariri mu murenge wa Cyabakamye ikurikirana iby'iyi nkuru bamwe mu bavugaho gutwara ubutaka bw'uyu musaza bateye amahane ku buryo bukomeye ndetse barashyamirana hafi yo kurwana ibyatumye n'abaturanyi babo biruka ntibagira icyo batangariza umunyamakuru Beaten TV ku by'iyi nkuru Umunyamakuru Beaten TV yashatse kumenya mu by'ukuri n'imbubuzi bw'akarere ka Nyanza bwaramenye ikibazo cy'uyu musaza maze ngo nibugire icyo bumufasha nk'uko abivuga maze tuvugisha ku murongo wa telefoni umuyobozi w'akarere ka Nyanza Nazinda Elazim Nyanza byiza yaza kutureba tukareba ikibazo neza uko giteye yego kubera ko tukanibaza impamvu wese nta wundi muntu wari uhari waba umubaruriza ese abukomora hehe abo babwiyandikishe bo babukomora hehe kugira ngo tubashe kumenya icyo twamufasha niba hari icyo dushobora kumufasha ubwacu cyangwa se n'indi nama twamugira ku buryo agaruza iki ikintu cya mbere ni nabyo duhora dukangurira abantu ko nta mpamvu yo kugirana amakimbirane cyane cyane mu muryango ubwo iyo bizemo rero n'imitungo hashobora no kuvamo abagirira n'ab'abandi icyo tubasaba ni uko uwumva atanyuzwe cyangwa afite impungenge runaka yegera ubuyobozi bamufashe gukemura ikibazo ariko be kugirana amakimbirane kuko bishobora kuvamo ibibazo bikomeye haba uyateza cyangwa se n'uyagenda hirya no hino mu gihugu hakunze kumvikana amakimbirane nk'ayashingiye ku butaka rimwe na rimwe ugasanga iyo adakemuwe hakiri kare akunze guteza imvururu mu miryango akaviramo benshi gupfa iyi Beaten TV ngendi Mahoro Samson aha ndi mu murenge wa Cyabakamye ndi mu karere ka Nyanza mu ntara y'amajyepfo
harimo uwo bitwa amahoro hakabamo uwo bita muhozi na murumuna we hakabamo na zirikana uwo nguwo niwe murumuna wa muhozi hakabamo undi mugabo wari wambaye ikoti izina rye ndumva rigenda rincika rugendo hakabamo na rugendo rugendo n'amahoro bari bafite n'imihoro kuri mikoro za BTN TV Nyirahakorimana Vestina umugore wa Ndahimana batuye mu kagari ka Mvuzo ho mu murenge wa Murambi arimo kudutangariza urutonde rw'abaje mu rugo rwe bakamwicira umugabo bamuhondaguye ndetse bakanamutemagura bamukekaho ngo kuba yibye intama nagiye kubona ari ninjoro mfarankinguje mpamagara ngo nyine mugiye ndimo nditegura mbyuka ngo njye kumukingurira ako kanya mugiye ngeze ku rugi numva induru zitangiye kuvuga numva bamwatatse batangiye kumukubita ngo yibye ubwo nanjye nahise ngira ubwoba mpita nkingura ku irembo ngenda nirukanka ariko umutima unyangamunda nkaruka nje kureba ibyo bintu yaba yibye nsanga intama irambitse aho ngaho n'uwo muhungu bavugaga ngo bayibanye yari murumuna wabo ubwo umuntu atangira gukubitwa gutyo paka hapfuye igishengura abaturage bakanashingiraho bavuga ko urupfu rwa Ndahimana ari politiki yakozwe yo kumutega iyi ntumbi y'intama nuko barayagwiza mwene kaza nenda bavugaga ko bafatikanyije kwiba iyi ntama ndetse bakanayica yakorewe iyi ntumbi y'intama bakamugeza kuri police station ya Murambi ngo mu gihe kitarenze isaha imwe akaba yari yamaze kugaruka kwe dukeka ko nje uko giti cyanjye n'amaguru abiri nkeka kuriya ntama ari umutego wagombaga kwicisha Ndahimana kuko iyaba ari ukwiba nibura kuvanye nari yemerewe kumurihira baba baranemeye bakamurihisha igisambo cyabo ko bari bagifite bamwiciye iki umugabo macimba niwe waje akavuga ati umwana wa kanaka bamwishe ngo yibye intama ni uriya mwana ko nyimugoroba yarari budakiranya iyo ntama agiye kwizana ryari isaha zingana iki ubona ari umugambi wari waracuzwe buriya wenda bafite umugambi wo kugira ngo kuko uwo mwana baramuziraga cyane nkurikije ukuntu uyu mwana twabanaga muri sosiyete uyu mwana igihe cyose nta bujura nigeze mwumvaho nta kintu cy'umuturage yigeze yatwara wenda ngo tukishyure nanjye babimenyeshe ndi mushikiwe habe n'ikintu n'iki na kimwe natangajwe nuko bavuze ko baje bakazana intama bayishe nkuko amakuru yagiye atangazwa nubwo abantu aha barimo kubihisha ko iyo ntama ngo bayizanye uwo muhungu wagiye kumushaka mu busanteri mu budakiranya ati nzanye imari uze ujye kumfasha kuyireba umwana yarazamutse ajya kureba iyo mari nibwo batangiye bajya kumucoca atazi iyo mari iyo ariyo uko bari bayishyize ku muryango ubwo rero twe dukeneye ubutabera n'indishyi y'akababaro y'umuntu namwe mutubere abavuye icyo gitero ngiko mbibona nk'ukuntu hari nk'ikintu kibyihisha inyuma b'ubwabo bari baje bagambiriye baje ubwabo bazanye n'umuyobozi w'umudugudu bazana n'umuyobozi w'umudugudu wa Munyinya niho ngaragariza n'akarengane binjira nk'ubuyobozi bw'umudugudu wa Munyinya binjira mu mudugudu w'iraro ntibigeze babyutsa nyina w'uwo bakekaga ahubwo bujura ntibigeze babwira umuyobozi w'umudugudu bate twatahije igisambo mu mudugudu wawe w'iraro baraza bajya mu rugo rw'umuntu baramwihererana baramukubita dusaba ubutabera bwimbitse na perezida wa repubulika kugeza ubu ashobora kudufasha ku ruhande rwa nyina wa nyakwigendera avuga ko ubwo yasangaga umwana we bamuri nabi bamuhondagura ndetse banamutemagura bari bahagarikiwe n'umukuru w'umudugudu wa Munyinya akabinginga akababwira ko nimba umwana we yibye afite ubushobozi bwo kumwishyurira aho kureka kumutemagura ngo nawe baramwadukira bamukubita ikibando nibyo bari barateguye ese mugabo batabitegura wambwira ngo nkanjye nk'umukecuru uko nagiye nkamanika ikiganza nkavuga intu uyu n'umwana wanjye murimo murica mwadohora koko nemera kumurihira umugabo mahoro mwene kaza nita yantambitse inkoni y'itako aha byaraboze byaraboze ntiriteze no kuzanakira none se ubu ndabyizeye ko ntagomba kugwa hejuru uyu mwana wanjye ubu iki cyizere nakigirane ku bagabo banteye mu rugo gutyo nanjye ndi nyina w'umwana
babinyujije ku rukuta rwa Twitter ubuyobozi bw'akarere ka Rulindo bwagize buti mbere ya byose turihanganisha abo mu muryango wa nyakwigendera kandi tunibutsa abaturage ko niyo baba bakosherejwe batagomba kwihanira abakekwaho gukora iki cyaha bahise batoroka ubufatanye na polisi na RIB barimo gushakishwa ngo babihanirwe aya makuru kandi yaje kongera gushimangirwa na polisi nabo babinyujije ku rukuta rwabo rwa Twitter aho babishimangiye bagira bati muri aho iki kibazo twarakimenye ndetse n'abakekwaho kugira uruhare muri urwo rupfu barimo gushakishwa murakoze ibi byashyizwe ku rukuta rwa Twitter biterwa utwatsi n'abaturage ngo kubera yuko abo mu muryango wa Kazane batungwa gatoki mu kugira uruhare mu kwivugana Ndahimana barimo kwidegembya ku manywa y'ihangu dore kubwo twageraga muri aka kagari ka Mvuzo ahari hiteguye gushyingurwa umurambo wa nyakwigendera uyu mukuru w'umudugudu waruhagarikiye abamwishe yadukubise amaso agahita yurira igare agakizwa n'amaguru twaje ku ishyamba dutegereje umurambo unanize isaha uwamwisha nyirizina bahagarikiye aratubonye ahise afata igare aragiye duparitse hano ari hano afashe igare arigende mudugudu yigende muyongozi wa munyinya yahagarikiye igitero kiraza cyicumi kuri isaha turahagaze nibura aho yanumvishije ko bimeze ahise afata igare arigende duparitse aho hari amakuru mashya tuzamenya kuri iki kibazo nimba babagize uruhare mu iyicwa rya Ndahimana baba bamaze gutabwa muri yombi tukazabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu murenge wa Murambi wo mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda ndi Ndahiro Valence Papi.